Murakoze cyane ndi Clement Bagemahe muri sanswe tumenyeranye ni PJ TV nkuko musanzwe turabashimiye turabakiriye mwese aho mwerereye ku isi navuga ngo nabari mu juru bahora babana natwe turabashimiye namwe turi kumwe no mama hano rero mama muraho neza muraho ah twishimiye kubakira muri PJ TV amen amen akubonye ari ubwa mbere cyangwa se batasanzwe bakumenyereye muri bande mushinzwe iki muri PJ International Ministries nitwa Akimana Pelagie ndo mama ushinzwe ufite ubuyobozi muri Peace Joy International ndi vice president amen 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 urakoze cyane uri mama turakwishimiye Peace Joy International Ministries ihagaze gute niki kurite Peace Joy mfusi byayo sinabisoza icyambere nuko na amahoro n'ibyishimo yego ugeze mu mabaye ugeze mu rushye ugeze muremererewe uraruhuka yego bivuga ngo Peace Joy numuryango mugari numuryango urimo ibyiciro bitandukanye cyangwa se nakwita department ariko harimo ivuga butumwa ari ryo prayer line harimo gufasha impfubyi n'abapfakazi yego harimo gusenga ari byo navuze prayer line yego ne numuryango mugari numuryango mugari ariko mvuze ko muri bani mwitwa bani nitwa Kimana Pelagie musanzwe mutubahehe ntuye kakiro yego shime ko bakira kuri PJ TV hanyuma ibikorwa mukora mubikora mute muri Peace Joy muri Peace Joy International Ministries ibikorwa dukora ubundi birigaragaza ibikorwa byose dukoze byaba byo gusabana umuhuro gusenga byose biragaragara bica online kubera ko tuba turi abantu batandukanye bari hirya no hino muri Amerika Belgique Canada mu Rwanda mbese ibyo bikorwa kube byose bamenya urwego rw'igikorwa tugezeho yego nibyo tugiye gukora Peace Joy yajite yazanwe nande Peace Joy yaza ubundi nihishurirwa bya mama visionnaire Pastor Solange Habineza niwe wagize iryo yerekwa agize yerekwa rero biba ngombwa ko ashyiraho umuyoboro nkurirwaho kugira ngo muri iryo yerekwa aramaze kubona ko abantu barushye bababaye cyangwa se abenshi batakibona umwanya wo kujya mu nsengero biba ngombwa ko ashyiraho umurongo wo guhurirwaho kugira ngo twese muri wa murongo wo kubona amahoro no kwishima mu muryango aho utuye cyangwa se mu nshuti aho wirirwa apisi bimaze kuzaniza impinduka muri benshi musengana ndetse nabo mubana mu bikorwa noneho bifatika hano mu gihugu cy'u Rwanda murakoze cyane kumbaza icyo kibazo Peace Joy mu bikorwa ikora n'abantu harimo abahamya bo kubihamya hamwe no gusenga benshi bagiye babona akazi hamwe no gusenga benshi bubakiwe ingo hamwe no gusenga hari abahinduriwe amateka hamwe no gusenga hari abo baruhutse cyangwa se akaba yaraho yumva ari mu bibazo bimukomereye ariko akagenda ava muri izo ntambara gake gake hanyuma kubyerekeranye n'ibikorwa ndumva nabyo mwabitubajejeho hari gahunda nyinshi irimo itegura cyane nko gusura abarwayi kwa muganga cyangwa se gufasha abababaye cyangwa se kuzahura gukura abantu mu bwigunge abatishoboye ikabafasha uburyo kibagira icyo bigezaho binyuze mu murongo wa Peace Joy Solidarity Fund gufasha abantu kwiteza imbere ni ibikorwa byinshi iteganya gukora yego uyu munsi turahuye yego ni igihe cyagushimishije uyu munsi uyu munsi nashimishijwe no kuba twahuye n'andi masura mashya no kuvuga twe twari muri prayer line cyangwa se igicaniro gihoraho noneho duhuzwa no gusenga yego kumvikana ku majwi ariko tutaraziranye ku mashusho twagize umugisha rero wo guhura kuri uyu munsi wa Pasika tubonana imbona nkubone ari byo byishimo bya mbere byanejeje najyaga numva amajwi y'abantu ariko ntarabona ku mashusho uyu munsi twahoberanye twishimye twaririmbye twahimbaje nagiriye undi mugisha ukomeye cyane wo guhura na FIBC yego urumva
nabyo byongeye kunsubiza mu imbaraga byongeye kunsubiza mu munezero n'ibyishimo ku buryo numva rwose Pasika uyu munsi yagendeye neza urakoze cyane kuri Peace Joint International Ministries ndetse na Solidarity Fund abantu kugira ngo bajoining bigenda gute kugira ngo wa muryango ukomeze waguke ese kuri ubu mumaze kuba nkabangahe yenda no noneho mutange n'ikazi okay turi tumaze kuba benshi cyane ubundi Peace Joy ifite link kugira ngo tujoining rero ufite amahirwe yo kuba ufite Gmail biroroshye cyane kuguha iyo link ukatujoininga ubundi ukaba umunyamuryango wa Peace Joy ukinjira no mu bikorwa byose dukora hanyuma tukabasha gufatanya ibyo bikorwa n'ubushake bw'umuntu kwinjiramo ariko iyo ugezemo umvuta mbese umva utavamo umva utavamo umva wagufatanya na bene data ari ibintu by'ingenzi kubera ibyo bikorwa byose Peace Joy imaze kugeraho no nibyo abantu kugiti cyabo ubwo batangira ubuhamya sorry bw'ibyo bamaze kugeraho mufatanye bwanyu maze kugenda munganira na gute muri iyo Solidarity Fund abantu maze kugera ni nk'abangahe bafite aho bakubona Peace Joy ndetse bakaba bafite naho bagejejwe na Peace Joy ndavuga muri Solidarity muri Solidarity turi abantu barenga 20 muri abo bantu rero nk'abantu bamaze kwakira cyangwa se gufata umugabane wabo wo kwiteza imbere bavuga ibikorwa byinshi bamaze kugeraho ndetse n'abatarafata agahita agira umuhigo yuko umunsi yafashe nawe azagira ikintu ageraho right yego ubu rero muragenda muva mu bwiza mujya mu bundi nukuri cyane urakoze cyane ni ubuhe butumwa ugiye guharira abantu bose uri vice president ubutumwa ugiye guha abantu bose mubana kuri Peace Joy International Ministry no kuri Google Meet online ndetse n'abandi muri rusange badukurikira kuri Peace Joy TV ni ubuhe butumwa urabaha ubutumwa nabaha nubwo nubwo kwihutira ku joininga Peace Joy International kuko dufite umushinga nakwita ko ari munini cyane ariko byose mu muyoboro wivuga butumwa nifuza rero ko abantu bakwinjira ari benshi hari ugukira mu rwego mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri hari ugukira mu buryo butandukanye bituma abantu bava mu bwiza bajya mu bundi bituma habaho amashimwe bituma habaho agakiza gashyitse no mu rwego rwo kumenyekana nk'ubu hari uburyo kibategura nk'ingendo zo kujya muri Israel abandi bagategura ingendo zivuga butumwa kujya muri Amerika Canada n'ahandi Peace Joy yiteguye gufasha abantu nk'abo bose bifuza gukora ivuga butumwa ryagutse mu rwego rw'umuyoboro w'ikoranabuhanga urakoze cyane kubugeze kuva igihe umaze igihe kingana gute muri Peace Joy igihe umaze kunguka iki by'umwihariko kuri wowe maze imyaka ibiri muri iyo myaka ibiri rero nagezemo ndushye ngeramo ndemerewe ariko kugeza uyu munsi ndatuje mfite amahoro yuzuye mfite ibyishimo byuzuye noneho ikigeretse ku kindi amasaha ya ni masaha saa cyenda amasengesho ya nakwita ya nibature umva numva atanshika numva ari amasengesho amfasha umunsi kwirirwa n'umugisha w'Imana kuri njye kuko mba namaze kwiragiza Imana umva ndi nayo icyo nicyo kintu gikomeye cyane numva gikomeza kinsunika gukomeza kuba mu Peace Joy urakoze cyane uri mama aba mama urabwira iki aka kanya nk'umumama urababwira iki aba mama aba ari aba mama babubatse bazubatse neza Imana ikomeze kubashyigikira hari n'aba mama bafite ibibazo bitandukanye mu ngo zabo aba mama by'umwihariko apaningo aba mama urababwira iki aba bafite ibibazo mu ngo zabo cyangwa n'abadafite ibibazo mu ngo zabo ni ibice bibiri urababwira iki ba mama beza rero mudukurikiranye hano waba utuje mu rugo rwawe teganya ko ejo cyangwa ejo bundi bishobora guhinduka ndagushishikariza kujoininga Peace Joy kugira ngo uzahakura impuguro uzahakura inyigisho nyinshi cyane cyane ko tuba dufite impuguro z'abamama ku wa kane kuva saa mbiri hano mu Rwanda ubwo bari mu bihugu byo hanze z'ijoro ubwo bari mu bihugu byo hanze bazajya bari mu masaha ajyanye nabyo urumva za mpuguro z'abamama rero
ntago zivuga uruhande rwa Gikristo gusa ahubwo twinjira ndane no mu buzima bw'umuryango ngo kubaka urugo. Urumva rero ni inyigisho nziza cyane. Rero ba mama namwe mwagize ingorane zo gutakaza imiryango yanyu cyane abatware cyangwa abagabo nabo ndabavuga kuko ni impande zombi ndabashishikariza kwinjira muri uyu muryango wa Peace Joy International. Uzagufasha kwiyakira kuko biragoye kugira ngo wumve utakaje umuntu wawe kandi ariho biragoye kugira ngo wakire icyo kintu. Ndabashishikariza rero kutwegera mu katujeninga tuzabafasha gukomeza urugendo rw'ubuzima n'uburyo kimwarira abana banyu mu buryo bwa Gikristo. Nicyo numva nabifuriza. Urakoze cyane, tugushimire cyane kuba tugushimiye ku kiganiro duhaye. Namwe murakoze. Yego. Urakoze cyane. Urakoze cyane, maramubona mama mwiza w'imfura rwose avuza amagambo akomeye. Ubutane dushaka kubasura ariko Bijoy International Ministry ikorera hehe hano mu Kigali. Hano Kigali ushatse nko kudusura wampamagara nka kugeza ndumva ni hano Kigali wajya guhamaga ku zindi nimero 0788983. Icyo gihe yaguhamagaye arakubona arambona rwose. Telefone yange iri 2 on isaha n'isaha, haba mu gitondo haba saa sita haba nijoro niteguye kukwitaba. Urakoze cyane, turagushimiye. Murakoze cyane. Mushimire, tumushimire cyane mama. Mwamubonye ko yemeye ko tuganira nawe, ni Vice President wa PJ International Ministries ndetse mu bikorwa bitandukanye byagutse. Tumushimire cyane, nanjye ndabashimiye kandi mukomeze mererwe neza cyane kuri PJ TV kandi tuzakomeza kugenda tubagezaho byinshi bitandukanye muri uyu murongo. Peace Joy ni peace, ni amahoro, umutekano, ibyishimo. Bafite izina ryiza kandi ibikorwa birivugira mu buhamya butandukanye. Ariko agatongaho Reverend Solange nta kintu ntacyo wamuha, ndetse na Bishop Abineza umutware we Jean Claude. Nari kujyana agahinda mutambwiye icyo mvuga kuri Pastor Solange. Solange ni umukobwa w'intwari, reka mbivuge gutyo. Kuko mu byukuri kugira ngo atekereze iki kintu gikomeye cyaguka ku isi hose ntabwo ari ibya buri wese. Rero kubw'ibyo numvise namo sinzi ukuntu navuga mu Kinyarwanda kinoze, ariko numvise namugwa mu ntege. Namva nanjye ngize uwo muhati wo gukora icyo gikorwa, kuko ni igikorwa cy'indashyikirwa. Ku ruhande rwa Bishop nawe ndamushimira kubaha umwanya mama Bishop gukora ibyo bikorwa bitandukanye ntamubangamire, kandi nawe mu mirimo ye yo gusenga bose bagasa naho bashize hamwe, bashyigikirana, bafatanya, bityo ivuga butumwa rigakomeza rikagoka ku isi yose. Imana iba umugisha. Murakoze cyane. Ndabashimiye nanjye ndi Clement Bagemahe. Imfura yabo wakoze sha, uri ibihe byiza cyane. Merci beaucoup, turabakunda, ibihe byiza. Ciao ciao.